Sun TV. Turabakiriye inshuti bavandimwe nk'ibisanzwe ni wa mwanya w'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho turi kuri Ox One TV nk'ibisanzwe n'umuhungu wanyu ntumwa ya Rwanda. Uyu ni umwanya rero w'inkiza biganiro tugiye kubagezaho bitandukanye uyu munsi. Turi ahantu kure cyane hatandukanye naho dutuye. Ubusanzwe bundi dusanzwe dukora ibiganiro turi iwacu Brisbane nkuko mubizi niho Ox One ikorera, ariko uyu munsi twateze indege tugenda ahantu bita Albury Wodonga tuje mu giterane cy'abayumbe, ariko rero twanahagira ibihe byiza cyane. Tunahasanga rero n'abantu baho, abantu ba Albury inshuti zacu rwose, kugira ngo tunakore ibiganiro bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi rero dufite umutumirwa ndabizi kuko muza kumukunda kandi mugashima ikiganiro tugiye gukora, kubera kuko ndabizi ko kibagwa neza, kubera ko ni message nziza kandi izafasha abantu hirya no hino. Rero aho muri Canada, Australia, impande zose za Australia turabakiriye, muri Amerika n'abari mu Rwanda, Afrika yose muri rusange, ndetse no muri Europe turabakire ngo tubane. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa ngira ngo sinamuvuga, ariko wenda yatangira bibwira kubera kuko ni umuntu mukuru cyane. Murakoze cyane kutwakira, twishimiye kuba hano hantu. Rero nkuko muyivuze, turi abantu bakuru. Yego. Hanyuma reka tubibwire wenda mu magambo magufi kugira ngo abantu babashe kutumenya. Kubera ko umuntu ni mugari ntabwo kwivuga umuntu umwe cyangwa ibiri, ariko reka twivuge nkuko bisanzwe byibura iby'ingenzi umuntu ashobora kumenyeraho undi. Amazina yanjye nitwa Sergo Desire, ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana babiri b'abahungu. Ntuye mu gihugu cyangwa se ku mugabane wa Australia. Yego, ariko ndi umunyamurenge mvuka muri Congo, muri Sud Kivu ahazwi nko mu Bibogobogo kwa Matari. Aho niho navukiye. Murakoze cyane. Hari ikintu ukoze cyane, uravuze ati ndi umunyamurenge. Ntekereza kuko wenda ubona ibiganiro by'abantu batandukanye, hari abantu bamwe bajya kwivuga mu biganiro ukabona ntibarimo barashaka kugaragaza aka kantu. Ibyo bintu wabivugaho iki? Kubera iki wowe bikubohokeye guhita ubivuga? Aya, burya icyo ni cyo ntabwo wagihisha. Sinibaza ko sinanabacira urubanza, sinzi wenda hari ukuntu umuntu ajya kuvuga ikintu wenda agacikwa atari uko ari ikintu yagambiriye. Ariko ndatekereza ko nta mpamvu n'imwe yatuma mbihisha, kubera ko ndiwe kandi nterwa ishema no kuba ndi umunyamurenge. Yego. Uyu mugabo rero ni inshuti yanjye, ndatekereza ko ikiganiro kiri buze wenda kuba kituvuga ibintu byinshi bitandukanye, kubera kuko tuziranye mu buzima bwinshi cyane butandukanye. Twagiye tubana ahantu henshi hatandukanye, twarabanye muri Kenya, twarabanye mu Rwanda, ni ukuvuga ngo turaziranye mu buryo bwose. Rero biraza kutugora kugira ngo tumenye aho duhera ikiganiro, ariko ibyo ari byo byose uragerageza udufashe uduhe umurongo, kubera kuko ndabona biza kugorana. Turi bakuru turaganira. Amakuru aba ari menshi, abantu bamaze igihe batabonana. Ariko nanone ibishoboka turabiganira. Abantu bazi za Rwarutabura, amakuru Rwarutabura. Rwarutabura duheruka yo kera. Hariya ni iwacu, twarahabaye kandi twarahakundaga. Nyine kubera impamvu z'ubuzima cyangwa se hari igihe buca ugatekereza kuba wakwimuka ukajya ahandi hantu, ariko hariya twahagira ibihe byiza naho, kuko tuhafite andi mateka mu by'ukuri. Ntekereza kwimuka abantu bajya muri Kenya buriya byabaga ari ukwimuka cyangwa wenda n'ubuzima bwabaga buhindutse bituma abantu bagenda? Njye ntabwo nimutse kubera ko cyangwa se ntabwo twimutse kubera ko ubuzima bwananiranye. Hariya twari tubayeho ubuzima n'abandi bose babamo, mutaburara twanakodeshaga. Rero mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga ngo wenda n'ubuzima bwagoranye, ariko hari igihe biba ngombwa ko umuntu akenera kwagura ibitekerezo, bikaba ngombwa kujya mu kindi gihugu kugira ngo urebe naho uko byifashe, uhure na challenge nyine z'ubuzima. Yego, muri iyi si ni ukwiga. Kandi bajya bavuga ngo akanyoni katagurute ntikamenya aho geze. Kwango rero iyo ugenze ubona byinshi, unguka byinshi. Yego. Bon, rero sinzi aho tuza guhera, ariko wenda mu magambo makeya mu mpine, ibyo aribyo byose abantu bakureba, wowe ubwawe uko mbibona njyewe uri message, wowe ubwawe
ufite icyo usobanuye ku bantu benshi wenda bahara abantu bajye babona ibiganiro wagiye utanga ahandi hatandukanye ariko rero hano ubwo tubana kandi Ox One kabiri hano ni byiza rwose nanagushimira kuko watwemereye ukaduha umwanya kugira ngo tuganire nibyo agaciro tubihaye agaciro cyane kandi turabinezerewe kubera ko ntago ari bisanzwe kugira ngo abantu benshi banatinya kamera wowe ubwawe uri message kubigaragara kandi koko umuntu bari mukuru ngira ngo abamubona ntabwo ariko yavutse uko mumureba oya abamuzi imbere bamuzi nyine ameze neza nkuko namwe mu meza afite amaguru hijyana ku ishuri akora ibintu byinshi bitandukanye rero ni wowe umbuza uhera urugendo rw'ubuzi mukatubwira se byaje gute byatangiye gute ni ryari mwabagahe umwanya ni uwanyu kugira ngo duhe ubuhamya abantu bagira icyo bigiramo sawa murakoze nuko wari ubivuze ntabwo ari uko twavutse twavutse turi bazima nuko n'undi mwana wese avuka nyuma tugeze mu myaka nk'icyenda aho ngaho nibwo naje gufatwa n'uburwayi butashoboye kumenyekana n'ubundi twari tukiba muri Congo ndetse n'icyo gihe hari mu bihe bisa n'ibigoye by'intambara abantu batabona ubuvuzi buhagije mu by'ukuri byaragoranye no kugira ngo babashe kuba bangeza kwa muganga wenda ibintu bikurikiranwe hakiri kare ariko n'ubundi nabyo byari ibintu bisa n'ibidasobanutse rero mu by'ukuri ni ibintu byizanye ntabwo ari indwara twavuga ngo ni indwara runaka kuko na nyuma yo kugera kwa muganga baragerageje bapima mu buryo bwose bushoboka ariko ntibabasha gutahura ngo ni indwara iyi n'iyi rero mu by'ukuri ni ibintu byizanye gutyo bimfatanye n'inkiri umwana mutoya tukiba muri Congo nyuma naje abaje kuntwara n'ubundi uvira n'ubundi ni muri Congo niho bangeze ku bitaro bya mbere bisa n'ibinkurikirana baragerageza birabayobera nibwo rero banyoherereje mu Rwanda nahageze mu by'ukuri sinigeze menya n'igihe nagezeyo nari ndembye ubuzima naba ngo ibyabaye byose ngiye kubigira nafashwe ntago nabashaga kumenya ngo ndi hehe ndi ku manywa cyangwa ni nijoro rero ngeze mu Rwanda amaguru yaramaze kwangirika mu buryo bugaragara nta kindi kintu bari gukora usibye kuyaca nta guciye ijambo nta ijambo baravuze ngo ni ibintu byizanye ese byaje uhita uribwa amaguru yose byatangiye gute si ibintu byafashe igihe kubera ko nanjye sinjye nibuka neza murumva nyine ko twari batoya ariko twari kwatemberaye n'abandi bana tugiye twari kwagiye tuvuye turataha tugera mu rugo mu makuru njye bambwira ko yego watangiye kubona asa n'umuntu utameze neza uburyo ureba umuntu gutya uko agaragara ntangira kurira ambaza icyo nabaye wagira ngo ni kwa kundi wenda abana mu kinyamurenge tuba tuvuga ngo wenda undi mwana yaguharariye cyangwa yakwiraseho hari icyo mwapfuye hari icyo bakwatse ariko siko byari bimeze urumva nyine ni kwa kundi umubiri uba utameze neza na icyo nibuka rero bambwiye mu by'ukuri cyane nyine ko twari bato bambwiye ko bamfashe barangiramisha kubera ko bari bamaze kubona ko ari ibintu bidasanzwe ubona nta kindi bakora barangiramisha mu nzu nyine kugira ngo barebe ko ntuza ni ukuvuga kuva umunsi naryamye sinigeze nongera kubyuka nibwo rero indwara yahise igaragara nyine indusha imbaraga ni ukuryama gusa kujya hanze ni ukunterura nibwo rero amaguru yatangiye gufatwa mpereye ku birenge bigenda bizamuka gutyo nyine byabaye mu gihe gito waribwaga gute twari nk'uduhera isi ugashima yaribibyimba warabonye umuntu urabona nk'iyamaza gutwitse mbere yuko umubiri uvaho ariko hari ukuntu umubiri ubanza kubyimba yego ukabona noneho wamena hakabona kuzamo amazi yes rero njye nuko nafatwaga haga akabyimba kuriya hagaturika bajye bambwira ko washoboraga no kuba wavungura nino ukaba warivungura ino ikavunguka rikavaho yego ahandi ugasanga haboze kuko ndibuka neza ko tugeze uvira yo barabanga amaguru yaraboze nyine kwa kundi ikintu caboze ibintu biranga ikintu caboze umwanda wose uva mushoboka inyozi kaza zikava mu maguru wageze uvira yego yego kabisa ku buryo niho bavuze ngo umwanzuro ni ukuyaca iri iwacu ibintu byo kuba ngo umuntu acibwa amaguru byari bitarabaho kubera ko nubwo intambara zari zihari ariko hari hataraboneka abantu benshi bamugaye n'imodoka ntizari cyane ku buryo bavuga ngo wenda hari ama akisida kereka nk'uyu muntu wabaga yavunitse
cyangwa agize indi mpanuka rero mu byukuri niyo mpamvu famiye nayo byarayigoye kugira ngo bahite banzura ngo bance amaguru nico gihe rero badufashe batwohereza mu Rwanda kubera ko batekereza ko bashobora kuba bafite basi ubuvuzi bushobora kuba bwisumbuyeho yego nibwo rero naje ngeze mu Rwanda nta nta kindi bakoze barapimye baguze indwara babona ku mwanzuro ari ukuyaca rero bahita bayaca ariko ni ukuvuga ngo ibyo byose byabaga nta bwenge nari mfite rero bamaze kuyaca ndibuka ko navuye mu Kenya ubwenge buragaruka mu gihe n'ubundi nabaga ndahanga ameze nk'umuntu wapfuye mu by'ukuri ariko bamaze kuyaca ubwenge buragaruka nyine nuko na ubwo umaze kubona vuyeho uhita ufata umwanzuro wo kubyashyira niva mu Kenya sinabyemeye kubera ko ntushobora no kubyumva kerekanye n'ubibonye n'amaso ku bantu wenda bashobora kuba bazi ibintu bya biology cyane ni ukuvuga ngo n'ubundi imitsi ni nka maneri niko navuga n'ubundi ni ukuvuga ngo iyo umuntu akoze ku mubiri niba umuntu akurenga ikinyungute no kubabarira hano ariko ni mu bwonko urumva umubiri rero n'imitsi y'amaguru hari ukuntu ikorana n'ubwonko rero nge naricuye numva abantu wenda bageze ibyago reka bivuge gucyo byo kwa woceka nk'urutoki ukuboko cyangwa kuguru hari ukuntu uza wumva nyine ukaza n'ukuba ngo nyico gihe numvaga amano ukaktinga kiriho menshi cyane numva aracyariho ne hari umukuru wanjye mwa data wacu warungwaje uko ndavuye mu Kenya ndamubona noneho ubwa buyengera numvaga nkabwumvira mu maro ndabaye ndumva mu maro sinzi uko bimeze ndumva kwa kuri mbese wumva ushatse nko kwishima munsi yege ni nkuko neza habe n'ubunjya mbyumva ntibishobora kuzana oyoyo cyane no kwa ngo rero naramubwiye ngo sinzi ibintu biri kongera mu birenge ariko ko urumva yo yari umuntu mukuru bisa nkaho bimutushije nyine bitari mutushije yego ubona nyine asa n'udakeneye kubyumva ariko aza gutinyuka arambwira ngo amaguru bayaciye mba ni ibintu ntumbaga ariko kubera ko umuntu yari umwana ndabanga turebe akuraho ishuka ndabibona mare kuyibona ntagenda agomba gukora twari batoya numva nyine ari ibintu byabaye sindabanga narabyakiriye cyangwa nukuvuga ngo nyine muri uwo mwanya ndabibonye gutyo gusa birarangira usibye nyine gukomeza kumubaza bayaciye gute bizagenda gute nzajya ngenda gute ibintu nyine nk'ibyo ariko ngikuri nahise numva nyine ari ibintu biri aho ngaho nuko ndabyakira yego nyuma yabwo tuvuge urabyakira usohotse mu bitaro gutekereza kuko urumva ari umwana ugifite gahunda yo kuzajya ku ishuri ugifite gahunda yo gukomeza amashuri byagenze bite kugira ngo ufate nyine ubone imbaraga zo gukomeza no gukora ibyo bindi byose inshingano zawe nk'umwana kujya ku ishuri kugira gute byarakoroheye ntabwo byari byoroshye ariko ibyankomeje ni byinshi ariko reka mpere ku cyambere ari nacyo nabana aheraho wariya mu Rwanda ho basaga n'abantu bari ba kiva muri jenoside bari bafite abantu benshi bagiye bahura n'ibibazo nk'ibi byo gucika amaguru amaboko cyangwa n'umuga bundi busanzwe butandukanye ni ukuvuga ngo rero icyo abaganga bakundaga kumbwira cyane ko nari umwana bakundaga kumbwira ijambo ngo ntugire ikibazo bazagukorera andi maguru njye ni ukuvuga ngo sinakuze numva ko ari amaguru aya yandi ayo maporteze bazakora oya numvaga nyine ko ari andi maguru ngahita bavuga ngo ninge subira kwa muganga ninge ahantu bitaga igatagara baza mpandi maguru nkumva nyine ko ari amaguru ndugwa ngo ngiye ni nkura mita byakira ibyo bintu byaranyubatse cyane njya nyuza mu nkabitekereza nkava ngo ya maguru bambwiraga nuko ngo muri cyo gihe byarandemye kubera ko nari umwana nkora numva ko nzabona andi maguru nuko ngo rero warumbaje ku bintu byo kwiga ndavuye aho ngaho mu bitaro mita ngenda direct njya gatagara naho natangiriye amashuri yanjye ngera ni mu kigo cyiza kirimo abandi bana bamugaye bamwe asangaga bameze nk'uko kwanjye bandi ugasanga ameze gutya nta maguru yombi nta maboko yombi abantu ugasanga ntibabona abantu ugasanga ntibumva ni ukuvuga ngo buri muntu wese mu kigero cye uyu ugerayo ugasanga hari undi muntu ubabaye cyane kukuruta wowe ugasanga
urakomeye kubera kufite amaboko ariko hari undi udafite amaguru udafite n'amaboko nta maguru nta maboko no kwa ngo umuntu urumva ko arababaje cyane bigatuma uhita wiyakira rero magambo make cyari kigo cyiza baratureze badutoza buri kindi cyari cyo cyose kwikorera kana kari ko kose kandi atari uko batwanze bakabikora kugira ngo tubashe kugira ubuzima turimo rero Imana iradufasha aho ngaho niyo nize Gatagara bakunda kwita ngo ni Gatagara ya Nyanza none giye primaire ndayirangiza rero bigeze 2004 niba nibuka neza nibwo nari ntangiye secondaire yari yimukiye I Butare mu mujyi n'ubundi ni muri cya kigo groupe scolaire Gatagara niho ningiye 2010 ndarangiza ubwo narangiye secondaire nicayeho umwaka umwe niba nibuka neza mpita ntangira kaminuza n'ubundi muri icyo kigo turarangiza yego guys urumva ni ibintu byo gushima n'Imana kubera kuko biragoye kugira ngo umuntu yakire ahita akomeza ubuzima busanzwe kandi abukore nk'abandi bose hari ikintu nibajije hagataho urareba wenda byabaye uri ruguru kandi ruguru wenda ntihari hari ubuvuzi buhagije wenda nk'ubu ngubu ugeze mu bihugu byo hanze ntihari igihe wibaza ukavuga ati si ntihaba harabayemo wenda nakwita ko atari amahirwe umuntu yaba yaragize kuba yararwaye wenda ari no mu bihugu bidateje imbere hari nk'igihe ushobora kuba utekereza ko habayemo nk'uburangare wenda ibyo bintu ntabwo mu mutwe bijya bizamo ku ruhande rumwe nabango yego ariko ku rundi nkavuga ngo n'ubushobozi kubera ko aho nafatiwe nta mavuriro yari ahari ashobora kuba yari gukurikirana icyo kibazo cyangwa bampime bamenye ngo uyu mwana yarwaye gutya yego ni ahandi ibintu biza ukagira ngo biroroshye ariko ugasanga byakomeye ku rundi ruhande wenda nkaho twageze Uvira birashoboka ko ndageze Uvira ngira ngo niba nibuka neza bajye bambwira ko urumva byari maze kugera mu mirundi birashoboka ko icyo gihe baza kwemera kuvuga ngo reka ducere munsi y'amavi nabyo byari byiza kuko si kimwe no gucikira haruguru ariko ni ukuvuga ngo bo sinabarenganya mu by'ukuri kandi sinabyita uburangare reka mvuge ngo wenda ni ukutamenya kandi nanone natekereza nkavuga ngo none bari bafite icyizere bavuga ngo bashobora kumuvura agakira hatabayeho wenda kubirwa baca amaguru niko navuga ariko mu by'ukuri wenda iyo tuza kuba hano bino ni ibihugu biteye imbere kandi ubona ubuvuzi buri hejuru byari ibintu byoroshye kugira ngo bahite bihutira gupima amenya indwara ni iyihe ifite umuvuduko ungana gute ese ikomeje cyangwa tubiretse byagenda gute ni ukuvuga ngo byanga bikunze hari umwanzuro bari gufata mbere y'uko biba bibi cyane kuruta bigeze kuri uru rwego yego ikindi kintu niba kandi kantu natekerejeho nibajijeho urumva ahantu byabereye kubera kuko atari n'ubuvuzi buhagije kandi no mu busanzwe mu mico yacu urabizi ko rimwe na rimwe umuntu arwaye indwara zitumvikana hari ukuntu abantu b'iwacu babifata babifata ukavuga ati wenda haba harimo imbaraga zita imitego y'abantu imbaraga z'imyuka mibi ibintu nyine bita abantu bo muri famiye rimwe na rimwe ugasanga wenda baranarenganye bikunda kubaho ugasanga barimo barakeka abantu niko navuga ukeka ngo hari umuntu waba arabigizemo uruhare kuri wowe ayo magambo ntabwo yaba yarabayeho mu bantu ubivuze neza uravuga ngo ndende dushaka tubwiye ngo iyi ndwara itazwi babyita amarozi cyangwa n'ibindi kenshi ni umunsi wa none mu by'ukuri nayifasha gutyo gusa ko ibyabaye byarabaye ariko sinabihagarara ngo mvuge ngo wenda ni uburozi cyangwa niki cyangwa ni umuntu uyu n'uyu cyangwa imyemerere yawe niko imeze wenda ntabwo wemera nka ba bandi nyine bahita uburozi bubaho n'abarozi babaho yego kandi barabutanga kandi abo babuhaye bukabafata rimwe na rimwe hatabaye uburinzi bw'Imana rero yego njyewe ku rwanjye ruhande nta sinabanywe ngo hari uwo ntunga urutoki cyangwa ngo mbihamye ijana ku ijana byaraje ndabyakira gusa nshima Imana ko ndiho naho ndi urabyakira ubuzima bugakomeza kuko ugiye kubitindaho ukajya kubishyira ku bantu wasanga ugiye no kubeshya unacumuriyemo kandi mu by'ukuri utazi mu by'ukuri ashobora kuba ari indwara wenda ibaho batabashije kubona kubera ko
Afrika wenda ubuze bwacu bwari bukiri hasi ariko wenda birashoboka ko biza kuba ari hano ngari ba yarabonetse kandi sanswe baho ishobora kuba yavurwa yego aho ni sawa cyane hanyuma nyuma yaho rero ubuzima burakomeza ubu ngubu uri umupapa ufite abana n'umuryango utari muto abana babiri yego kwiyakira ukageraho uvuga ati noneho njyewe ngiye gufata gahunda yo gushaka umugore ibyo bintu byaje gute ngira ngo n'ijambo ry'Imana yayivuga umuntu agera igihe agasiga ababyeyi agashaka kuba bazabana yego n'igihe cyose cyangwa se ubuzima wenda bwose iyo Imana ibatije ubwo buzima cyangwa umuntu mubanye murabana igihe nyine Imana ibatije ubwo buzima icyo gihe mukakibana rero kurwanjye ruhande nk'uko nabikubwiye ni amateka maremare wenda twagiye tuvunagura ariko njye nagize icyizere cy'ubuzima bwanjye bw'ahazaza muri icyo gihe nyine hari kera ariko numvaga mfite icyizere cy'ubuzima bwiza mu bihe byari imbere yanjye hari ikindi kintu mu by'ukuri cyamaze ubwoba kandi kirankomeza ndetse kimpa n'imbaraga mu buzima nagiye mu bintu bya siporo wenda mpereye kuri ibi kugira ngo abantu baza gusobanukirwa neza nagiye mu bintu bya siporo barabona usarubona muri siporo arabishye ariko n'ubundi turacyayikora nuko ibiryo n'abantu byari byaturushijeho imbaraga ariko ubu turimo turabikontrola tugabanya kugira ngo turebe ko twasubirana taye aba sportif rero n'abantu siporo yaramfashije mu kwiyakira mu buzima kubera ko umubiri wanjye nari muzima nta kindi kibazo nigeze ngera nyuma y'ubwo burwayi nuko ngo ndakomera kandi mfite n'ibitekerezo bizima ndiga nk'uko n'abandi biga mbasha kuba nanakoraho bijyanye n'ibyo nari nize nicara rero ndavuga ngo kubera iki ejo umuntu atatekereza ko ashobora kuba umugabo nk'abandi ngo yubake ariko bitewe n'uko abantu babibona baribaza ngo usure umuntu azashaka hari n'ababibazaga si uzashaka kabwiye ngo kubera iki ntazashaka bakabakoze ibibazo bitandukanye ariko ninde uzamwemera Nindu uzamwemera. Yes. Gute hananizana abantu bazima bafite amaguru ubu nindu uzakwemera. Ariko ndakiranutse ntago nabesha. Ntago nigeze nicara ngo mfate umwanya ngo numve ko igihe nzakenera gushaka wenda nzabura umukobwa. Kuko mu buzima wenda uko umuntu akura ukundana n'abantu abandi bakagukunda nawe ukabakunda. Rero numva ko igihe runaka nzaba ngiye gushaka. Nzashaka nk'abandi bose. Ya nubwo bitoroha. Kimwe n'abandi bose buriya ntago urukundo ntago rureba ngo amaguru rureba ngo urugingo rwarabuze rureba ngo umuntu ni umukire afite ubutunzi bungana gute afite amashuri angana gutya urukundo ni urukundo ni ikindi kintu cyihariye ni ukuvuga ngo ni izindi mbaraga zidasanzwe umuntu ashobora kugera akareba umuntu akumva ko anyuzwe nawe yego kubera ko n'abahungu bose ntitureshya turi inzobe twese ntituri n'ibikara twese n'ubu ntitungana no kunanuka ntitungana no kunanuka n'amafaranga ntago ngo subayanganye ntibayangana uzi cyo amafaranga nibuka umuntu mukagumwe ntiyabimbwiye ariko ari we yabibwiye aravuga ngo ngora muhungu ndamukunda ngo aramutse ngo twari mu Nairobi ngo aramutse menye ko basa afite nk'ibihumbi 250 by'amanyakinya kuri telefone ngo nakwemera ngo akanshaka Nuko ngo rero urumva wo numuntu yabitekereza ngo Nuko ngo wowe yongeyeho n'imoti arashimye urumva ni amafaranga ariko urukundo ntabwo ari cyo ngicyo uriye buri muntu wese agira agira uw'Imana yamugeneye igihe kigeze murahura rero nko kwa rubimbajije ko ga benshi twaraganiriye bamwe ntibikunde uko nubundi baba barahuye n'abandi bahungu atari kuvuga ngo wenda nuko bamugaye ntibikunde ariko hari uw'Imana nyine yari yarangeneye yaramutunganya yaramundindiza nanjye iraduhuza rero turashimana turubaka uko yabivuze dufite abana babiri b'abahungu twagira umugisha udasanzwe abantu rero iyo bareba ibintu nk'ibi banabyumva bahumva ari ibintu bitazashoboka ibintu bitakunda ariko kubera kuko babikorera mu marangamutima ngira ngo bwanje nshimire rwose n'uwo mama wakubyariye abo bana mubanye kuko yakoze ikintu gishobora gutuma kigisha n'abandi bantu nawe n'umwarimu mwiza mu buzima busanzwe rwose ngira ngo mushimire Oxone rwose turashimye nk'uko mubizi ko turi intumwa za rubanda
na rubanda rero aho bari rwose barashimye wakoze igikorwa cyiza wakoze igikorwa cyiza turagushimiye ni igikorwa cyiza cyane nta ntambara wagiye uhura nazo muri urwo rugendo bw'imiryango abantu bagaba ati nyabona ibintu zabura ntizabura nekereza koko ibyo bintu oya ntizabura mugani wawe nkuko wabivuze neza n'abazima barazi n'abatafite ikibazo cyane cy'ingingo cy'ingingo yego bagira ibyo bibazo ariko iyo bigeze ku bantu nkatwe na karusho birumvikana ariko njye ntago nshobora kurenganya ababyeyi b'umuntu cyangwa se n'abandi bantu mu buzima busanzwe kubera ko barareba bagatekereza nk'abantu bakibaza byinshi bakabona ko ibyo bintu bidashoboka rero nk'uko yari ubivuze intambara ntago zabura kandi mu by'ukuri niyo narebye neza usanga intambara zitava iwacu aho mvuka cyangwa ngo usange zivuye aho iwavuka umugore avuka oya ahubwo ugasanga amagambo y'abantu niba bagenda bakwirakwiza amakuru kandi wenda ari babandi mwirirwana ubona cyane b'inshuti basanzwe kure cyane ariko reka namushimire nk'uko yari ubivuze ni umugore mwiza gusa urwego we cyangwa se uko abyumva si muri ubwo buryo yari ubivuzemo iwe ntabwo ajya yumva ko yakoze ikintu gisanzwe yumva yarashatse nk'uko abandi bagomba gushaka yego ni ukuvuga ngo urumva rero imyumvire ye iri hejuru cyane kurenza uko abantu bavuga ngo wenda hari n'abantu yamugiriye impuhwe oya urumva rero oya iwe si uko nguko niko nanabivuze ati hari ababirebera mu marangamutima bakavuga ati wenda hajemo ibintu by'impuhwe yego rero mu by'ukuri nabaga ngo ku rwanjye ruhande ni intwari kandi ndabitekereza ku rwanjye ruhande nkumva nyine ngomba kumwubaha cyane ndetse no kubimukundira cyane rero nk'uko yari ubivuze dufite urugo rwiza benshi bakwigiraho twagakwiye kubera abandi benshi icyitegererezo kuko na nyuma yacu hari n'abantu benshi bagendaga banyandikira baba ngo ibintu ukoze biradutinywe natwe tugize icyizere bamwe mu bafite ubumuga nk'uko kwacu ni ukuvuga ngo barahari benshi ni abahamya singiye kuvuga ngo amazina ngo banaba ariko hari abantu bamaze kubaka benshi yego bahawe imbaraga cyangwa se abo bakobwa bajya bavugana nabo bakagira icyizere bakaba ngo usura umuntu we ko yubatse kubera iki uyu nguyu we ntamukunda twubaka ni ukuvuga ngo rero hamwe n'Imana twabereye abandi urugero rwiza kandi ndatekereza ko imyumvire ishaje cyangwa nk'iyo igayitse yo kumva ko umuntu atari umuntu nk'abandi atagomba kubaka nk'abandi isa naho irimo igenda ishira mu bantu rero navuga ngo ni Imana reka tushimire Imana kuko niyo yabikoze rero turakomeye kandi turizera ko mugabo uganira neza cyane mbibutsa ko turi kuri Ox One TV njyewe nyikubona rero mbere urumva nyine nanjye narakubonye numva umwana numva ko ikintu cyaje kuba imbaraga ni ukuntu wowe uganira kandi ukabyoroshya kuruta uko umuntu abitekereza ukabyoroshya kuva ubwo nyine nanjye numva ntukinteye uruhuha nyine nari mfite ubwoba ariko numvise ukuntu uganira bifata nyine nk'ubuzima busanzwe ubanza rimwe na rimwe waranibagiwe ko ibyo bintu byabayeho rwose icyo kintu nkigushimire cyane kuko njyewe wenda nagize amahirwe yo kumenyana nawe kera icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane ufite umutima utangaje kugira ngo nawe uze unabibona iyo umuntu aje akugana asa n'uwakwereka ko yakugira imbabazi cyane none wowe ugahita ubifata mu buryo buri simple cyane icyo kintu cyarantangaje rwose ndakigushimiye kuko cyahise gituma nyine tunagutinyuka kwegera tuba abajama niko navuga tuba abajama nyine turigerana ariko nyine hari ukuntu wari kwitwara bikagenda birimita abantu ariko ndagushimira kuko rwose ubyakira umuntu nyine aba yumva ashaka kuba ari kumwe nawe ashaka kuba ari kugana nawe nanagushimira ni umugabo mwiza cyane w'ibitekerezo abanamureba murabona ko ari n'umuboga ari nyine nk'uko abivuze umuntu ukora n'amasiporo cyane mu mwanya nahoze mwereka ko nanjye nagiye mu bintu by'imyitozo cyane guhera kugira umwana cyane wabonye ko nanjye ariko byagenze neza warakoze nawe wabaye umugabo nanjye byagenze neza kabisa nyine tubibareberaho cyane tuganira ikiganiro cyiza ngira ngo dusoze hari abantu bafite ibibazo bitandukanye byaba ari iby'ubumuga byaba ari n'ibyo mu buzima busanzwe noneho we iyo umuntu afite ikibazo
ntaza yumva kuko hari ikindi kiri hejuru icyo kibazo afite yumva kuko icyo kibazo kuri we navuga ku isiba yarangiye abantu rero bari muri ako gacu kabwihebye mu bibazo bitandukanye mu bibazo by'ingo mu bibazo bya famiye azo byo kuburaho baba ibibazo byo gupfusha ibibazo byo kubura ababyeyi ibibazo by'intambara bafite bwihebye kubera kuko uri icyitegererezo cyiza cy'umugabo wakomeye kandi akagera ku bikomeye nirihe jambo wababwira abiri cyangwa atatu kugira ngo dusoze murakoze icyo kibazo gisa n'igikomeye ariko kandi cyoroshye ariko ndatekereza ko turagerageza umuntu aravuka nyuma yo kuvuka ugakura kugeza ushaje cyangwa se utabarutse ari cyo bajya bakunda kwita ngo ni life cycle cyangwa se cycle evolutif y'umuntu nukwango ni bwa buzima uba mukuva uvutse kugeza upfuye nukwango rero iyo uvutse ukagirwa amahirwe yo kuvuka uri muzima nukwango uri mwese mwese umuntu ahoramo n'ibibazo bitandukanye ugahoramo n'ibyiza byinshi bitandukanye rero nkuko warumbajije abantu twese ntago tubasha kwakira ibintu kimwe hari ikibazo umuntu agera kikamuremerera ndetse kwihangana bikanga bamwe akaba yafata umwanzuro wo kwiyahura abandi bakajya mu biyobyabwenge kugira ngo wenda barebe ko bazajya bibagirwa abantu ugasanga bashwanye n'inshuti abavandimwe bavuye ku miryango ndagira ngo mbabwire ijambo rimwe buriya naje kumenya neza ko kugira ikibazo ntabwo ari iherezo by'ubuzima na nyuma y'ikibazo hazakomeza nk'ubundi buzima kandi bwiza nukwango ni ikintu gito tubona mu kanya gatoya ariko ejo mu gitondo gishobora guhinduka ubuzima bugakomeza ndatanga urugero wenda kugira ngo nze gutanga n'inama ntoya sinzi niba hari ahandi hantu ushobora kuba narabivuze icyo kintu ariko ntikizambamo kuko mu byanyigishije cyane ndetse no kumva ko atari njye ubabaje cyane cyangwa ubabaye cyane icyo kintu cyaranyubatse twari tukiri mu Rwanda ndabyibuka mu rugo Nyamirambo n'ahantu nari ndi umuntu w'umupapa wiyubashe usa neza yego wambaye neza muni umuntu usa neza n'imbivugo byumwe araza nsanga ahantu nari ndi mugenzi wanjye twari turi kumwe sinzi yari depresha gatoya agiye kugura ikarita ya telefone uwo mugabo araza aransuhuza nganirizaho amagambo makeya cyane ariko arangije ambwira ijambo rimwe arambwira ngo reka nkubwire ikintu igihe nuko nyine yambwira arambwira ngo njye wambwira ngo mbe wowe iwe abe njyewe nanjye mbewe ngo yakunda atitaye ko nyuma y'ubumuga bugaragara gutya ushobora kuba mfite ibindi bibazo ni ukuvuga ngo ufashe gutya ameze ukagerekaho n'ibindi bitagaragara iwe atazi kuri njye mfite aravuga ngo yakwemera tukagurana yari umugabo uhagaze ufite amaguru usa neza wambaye neza utabona ngo utekereze ko hari ikibazo yari afite ni ukuvuga ngo iryo jambo rintera ubwoba ndamubaza ngo kubera iki arambwira ngo uri umwana ngo nta byinshi twaganira ngo ariko ngo ujye unyurwa n'ukuri ngo ntukajye ubona umuntu agenda ahagaze nk'uku kwanjye ngo wifuze kumera nkanjye ngo ni ukuvuga ngo rero abantu bagira ibibazo bitandukanye icyo impamvu nari mvuze rino jambo abantu bamugaye se bafite ibibazo byinshi ikibazo ufite ntabwo ari we wa mbere ntabwo ari we wa nyuma nta n'ubwo icyo kibazo ari iryo herezo ry'ubuzima bwawe rero inama twaha abantu mu by'ukuri bahura n'ibibazo bakiheba Imana ishimwe ko twebwe twamenye Imana byose tubikesha Imana kuba tuzi Imana tugira icyizere kirenze icy'abandi bantu bagira tubasha kwiyakira tukavuga ngo nubwo byagenze gute ariko Imana iracyadukunze kandi dufite umugambi mwiza yego iyo tuza gucika intege hari ibintu byinshi tutari kubona hari ibintu byinshi tutari kugeraho ariko kubera ko twari twaramenye ijambo ry'Imana rikaduhumuriza rikadukomeza kuba Kristo buriya mu Kristo buriya kansaringi ntikenewe cyane ahubwo ijambo ry'Imana niryo rikwigisha ryonyine rikaguhumuriza rikagukomeza mu bandi bantu rero mu buzima busanzwe bikaba ngombwa kumwicara mukaganira rero abo bantu nababwira ngo ni ukuri ntihazagira umuntu uzacika intege kubera ikibazo runaka yahuye nacu oya ikibazo kiraza kigatambuka ariko nyamara cya kibazo hari igihe kikwinjiza mu bindi bisubizo wenda nta mwanya dufite uhagije wo kugira ngo abantu
tujinjiremo neza mbabwire amakuru neza uburyo ugira ikibazo ariko kikakwinjiza mu bisubizo byinshi arico wumvaga ko ari ryo herezo ry'ubuzima no kuvuga ngo rero uyu munsi wa none umuntu ushaka kuba ufite ikibazo yumva ubuzima bwanze ujye wihangana utuze usenga Imana kandi kindi umuntu ntakumve ko wenda niba umuntu aje akamubwira ngo wabaye iki umve ko umuntu agushinyaguriye umve hari abantu usanga bagira reka ijambo wenda ryakumvikana umushiha kubera ikibazo yagize akumva ko wenda yanze abantu biriya nibyo bintu bigusubiza inyuma mu bitekerezo ariko ikintu cibanze cya mbere ni ukwiyakira ahubwo ukaza wakira ba bantu bakugana kuko azaza akaguha ijambo ligukomeza akaza akagira icyo gukorera akaza akakwereka kuri umuntu nk'abandi ariko hari umuntu ugira ikibazo ugasanga agiye kure y'abandi uba wiyishe cyane kandi buriya uba wiyangisha ni ukuvuga ngo ibyiringiro byawe ubugenda ubigabanya ariko iyo ubyakira ukavuga ngo biraje ngomba kwihangana ngomba gusaba Imana ikampa imbaraga ngomba ahubwo kugerageza kurwana nabyo kugira ngo ndebe ko ejo nange ubuzima bwahinduka iyi si nta muntu udafite ikibazo nta muntu utaremerewe nta muntu udahura n'ibigeragezo nta nje kuri uyu munsi wa none nta muntu waza ngo mpagarire imbere ngo mbwire ngo ngowe ngo yaratuje ngo meze neza ngo numve ko hari icyandusha oya ibi ni ibintu bitoya ariko abantu bagira ibibazo byinshi nuko ngo naba mfite ikintu kibazo undafite iyindi ndwara itagaragara undafite ikindi kibazo kimuremereye cy'imiryango abandi bafite ubuzima bwarabananiye ariko ni ukuvuga mu ijambo rimwe abantu ntibagacike intege kandi ntibakihebe buriya ejo h'umuntu ni ikintu gihishe tutazi nuko ngo rero iyo witesheje amahirwe yo kugera ejo wasanga ejo hawe ariho hari amahirwe yawe no kugera ku bisubizo ndetse no kugira ubuzima bwiza ariko nuko ngo rero ni ukuba ngo iyo uri gukora ikintu gituma wiyangiza wumva ko ibyiringiro byakatize nuko ngo uba wibuza amahirwe yo kugera ku byiza byawe yego jambo rikomeye cyane tugushimira cyane ko waduhaye umwanya tugakora ikiganiro kimeze gutya nanjye navuga ngo turashima n'Imana ko ari umukozi w'umuhanga ntabwo ntabwo nagenda bena ntabivuze nanjye kuko ndumwemera Imana ndumwemera Imana rwose turashima Imana ko ari umukozi w'umuhanga wenda ibi bintu njye mbyumva mu buryo butandukanye buriya ijambo ry'Imana ntabwo ari gusoma biriya gusa ni message yindi utanze ushobora kubwirije buri ufashije umuntu kumuvana ahantu intekerezo ze zari ko zimubwira ngo akugira ngo abe hameze uko ameze yopfa kuri umubwiye ikintu kimubaka rero ndashimye Imana cyane ko ari umukozi w'umuhanga izitegura ibintu za nyine bigomba kuba mu gihe gikwiriye uyu munsi rero waruye kugira ngo twicarane nawe Serugo Desire tuganire nyine twicaye hano turi muri Australia iki ni ikintu cyiza cyane nayo nandi mashimwe cyane ari njye uri kukubaza ibi bintu numvaga ko njye ntabwo nari narabipanze ntabwo nabitekerezaga twari tuzi ko bizana yes ariko rero iki kiganiro kuba kibayeho rwose ni ibintu binyubase kandi nishimiye cyane mwebwe mudukurikiye rero turabashimiye aho muri hatandukanye ibi murabizi ko ari akagaruka nk'ibisanzwe dushimira no uhagaze kuri kamera maze iminsi ntamushimira cyane ariko uhagaze abantu bafite amatsiko kuzakubona ugomba kuzaza hano abantu bakakubona rwose ukabasuhuza turagushimiye namwe mwese mwakurikiye ikiganiro Imana ibahe umugisha ciao ciao.